uyu munsi tujya kuzirikana ku ngabire yitwa gutakambira abandi. Ingabire yo gutakambira abandi, gusabira abandi kugira ngo bakizwe, kugira ngo bahinduke, kugira ngo bakire. Nta muntu yavuga ati nta shuri rihari ryo kuvuga ngo uzabyigiramo. Mbere na mbere ni ingabire ya Roho Mutagatifu, kandi iyo ngabire ntabwo Roho Mutagatifu yayiguha niwe ufite umutima muzima ngo areke kukwigisha n'ukuyikoresha, cyangwa se ngo areke kugushakira uburyo bwo kuyikoreshamo. Niyo mpamvu rero nenda hari abantu bashobora kuba barize bya kimuntu gusabira abarwayi, ariko bakaba isengesho ryabo ntacyo rishobora gutanga kubera ko nyine Roho Mutagatifu batabahaye iyo ngabire. Niyo mpamvu muri ibyo ngibyo ari ukwicisha bugufi cyane, kuko ibyakorwamo byose uruhare rwa muntu muri iyo ngabire muri rusange ndetse n'izindi, mbere na mbere ni ukwakira, ariko ibindi ntabwo biguturukaho. Reka tubanze twongere twiyibutse ibyerekeranye n'ingabire. Bavandimwe, sinshaka ko muba injiji mu byerekeye ingabire za Roho. Mwibuke ko igihe mwari mutarayoboka Imana mwagendaga mutwawe n'ibigirwamana bijunjamye. Niyo mpamvu mbamenyesha ko nta ubwirizwa na Roho w'Imana ngo agire ati Yezu arakaba ikivume, nk'uko nta wavuga ngo Yezu ni nyagasani atabibwirijwe na Roho Mutagatifu. Ingabire ziranyuranye ariko Roho ni umwe. Muri kiliziya kwitangira abandi biri ukwinshi ariko nyagasani ni umwe. Uburyo bwo gukora buri kwinshi ariko Imana niyo itunganya byose muri bose. Koko rero buri wese ahabwa kugaragaza ibyo Roho w'Imana mukoreramo ngo bigirire akamaro bose. Ku bwa Roho umwe ahabwa kuvuga amagambo yuje ubushishozi, undi agahabwa kuvugana ubumenyi muri uwo Roho nyine, undi ahabwa ukwemera guhebuje abikesha uwo Roho, undi agahabwa ingabire yo gukiza abarwayi nanone muri uwo Roho nyine, umwe yegurirwa ububasha bwo gukora ibitangaza, undi agagabirwa guhanura, umwe ahabwa kurobanura ibiturutse ku Mana n'ibiyitambamiye, undi agahabwa kuvuga mu ndimi nyinshi, hakaba n'uhabwa kuzisobanura. Ariko ibyo byose bikorwa na Roho umwe rukumbi ugabira buri wese uko abyishakiye. Mu ibaruwa ya mbere Pawulo intumwa mutagatifu yandikiye Abanyakorinto umutwe wa 12 umurongo wa mbere kugera ku wa 11. Hano rero birasobanutse neza ko ntabwo ari ikintu umuntu yiha, ni ingabire. Niyo mpamvu nakongera kugaruka kuri rya sengesho gusaba n'ubwicishe bugufi, kubera ko Yezu yasezeranye ko ntacyo Data azima abamusaba ko atazabima Roho we Mutagatifu. Kuko Data akeneye ko kiliziya ye ibengerana ikuzo, igira impumuro ntagatifu kugira ngo ikurure abantu.
data ashaka gutaka kiriziya ye ariko nyine ntabwo hari ahantu udashobora gushyira umutako hari ibintu nyine bibiri bitajyana kuburyo nyine izo ngabire zose zitegereje abazikeneye ariko nyine abantu twibereye mu byacu rugero mbese ni nk'aka kanya ubuse abantu bazi neza iyi gahunda bangana iki ariko zaba umuntu nyine ntacyo akeneye izo ngabire za roho mutagatifu ngo zimarikize umugani wajyaga avuga ati narakize ati igisigaye ni ugutumba gaturika kuba umuntu yumva byose yabigezeho ikindi akeneye ni iki hari rero nyine kutamenya agaciro k'iby'ijuru agaciro k'ingabire za roho mutagatifu kandi izo ngabire ziriho ariko nyine uzakira n'uwazisabye kugira ngo bigire akamaro abandi bose uzakira n'uzikeneye ntabwo data uhoraho ajya kubiba mu butayu ingabire baya azibaho abona hari butaka ukuntu utegereje bityo kugira ngo bizagirire akamaro rusange ni izina rya nyagasani Yezu ingabire neno yo gutakamba cyangwa se gusabira abandi ni ubutumwa roho mutagatifu atanga noneho rero niho umuntu ahawe ubwo butumwa binjira mu yihe nzira bigenda gute duhereye kuri iri somo hari ahantu hamwe navuga ntawavuga ngo Yezu ni nyagasani atabibwirijwe na roho mutagatifu icyo iyo ubutumwa bwo gusabira abandi ubutumwa bwo gusabira abandi cyangwa ingabire gusabira abandi imaze ni ukugira ngo yereke isi ko Yezu ari nyagasani kuva ibyo bitumvikanye ibindi byose ni ubusa niba ari ukugira ngo byerekane ko uriya muntu ari intungane akora ku muntu agakira azi kuvumera akirukana amashitani cyangwa ibiki ibyo ni ubusa n'abapfumu bakoresha amashitani bakirukana andi niba atari ukugira ngo byerekane ko Yezu ari nyagasani ko ari ikiganza cya Yezu kibikora ko nyine ntacyo biba bimaze kubera iyo mpamvu rero ingabire nyayo yo gusabira abandi cyangwa se yo gusabira isi cyangwa se yo gusabira kiliziya itangira iyo umuntu yakiriye Yezu nka nyagasani ni ryo shingiro ryayo kuko ari naryo shingiro ry'izindi ingabire zose ariko ibyo ntitwareka kongera kubishimangira kubera iki hari ibintu ushobora gusanga mu ngabire zimwe n'amashitani akora niyo mpamvu nyine hari umunsi tuzavuga ku byerekeranye no gusa ingabire y'ubushishozi kandi tuvuga ku buhanuzi ndumva twarabivuze hari ibintu amashitani azi kandi avuga no ku byerekeranye rero no kuvuga ngo abantu basenze umunarakira witonde kubera ko hari indwara amashitani ateza mu bantu ayo mashitani ubwayo andi yaza bitewe no gushaka kubeshya abantu akahava niba yari mu kuguru akajya akahava akaba yajya mu kuboko cyangwa akava mu muntu ajya mu wundi ariko cyane cyane umuntu wese niba navuga ngo ugiriwe neza na shitani
kuko ntigira neza na rimwe ariko niko babibona nta cyayo cy'ubusa n'ukuvuga nyine nibikoze ku mumiri waho yari guteye ubumuga ikabikorohereje ikabikuretse none himugaza roho yawe ku buryo utabona kandi iyo roho ariyo y'ingenzi nkuko nyagasani yeza bitubwira muri Yohani 6:6 69 ati roho niyo ifite agaciro umubiri nta kavuro ikindi rero nuko nyine amashitani ibyo byose abikora abeshya kuko umuntu nyine niyo yamweretse ko ashoboye byose ko akiza azayayoboka ariko nta mukiro n'umwe uva mu mashitani ibyaguha byose uzabiruka igihe kigeze uzabona akaga nta gushidikanya ngira ngo tuzi ibyo nyine bajya bavuga ngo inyamaswa itagira ubwoya bashaka kuvuga umuntu nta muntu ushobora gushaka kwinjira mu bintu by'amashitani urupfu n'amaraso bitarimo ibyaha nta bidahari urabyumva ntabwo ushobora kwiroha muri ibyo ngo ureke kuzabona akaga nkuko Yezu avuga ati uzitisha inkota nawe azitishwa indi nawe urimo nyine uratanga abana bawe kugira ngo ukunde ugire ubukire uzabibazwa nta kundi nyagasani Yezu rero niwe mukiza niwe mutegetsi niwe nyagasani Yezu niwe nyagasani hari abantu rero nkuko njya nkunda hano muri Espagne hari abo nyine twakoranye urwo rugendo rwo gukora iryo tsinda ry'abantu nyine basabira abandi hari inyigisho nyinshi nakunze kubaha nta niba ubwo butumwa budashingiye kuri Yezu nyagasani uzaba umupfumu weruye ibyo rero ni ukubyirinda ibyo umuntu nyine ni ugutangira abishimangira cyane kubera ko roho mutagatifu ntabwo amanukira ku beza bonyine nk'umuwezi nk'ubu mu kanya turasaba ingabire iyo ngabire turayisaba ariko ushobora gusanga ikuguyeho we uri umurozi urabyumva uri umusambanyi cyangwa se ufite izindi ngeso mbi udashobora kureka warahiye wasinyiye ikuzimu ngo njyewe ngo ndeka gusambana byagenze gute ngo nzarinda urabyumva ariko noneho umukami ugatangira ugasenga ugasabira umuntu ati uziko nakize ugatangira nyine ukivuga ibigwi kuko nta wundi uzi kuvuga ibigwi nyine yangabira ugasanga wakiriye izagusenya cyangwa se wowe uzasenyuka kuberayo mu by'ukuri si yo iza kugusenya ni wowe usenyuka kuberayo kubera ubwirasi bwawe kubera ubugome bwawe ibyo rero kugira ngo hatagire ubyibeshyaho avuga ngo muri ubwasabira abarwayi bagakira ngo ni umuntu mwiza ibyo ntaho bihuriye urugero rwa mbere nyine twigeze kuvuga ni ruriya rw'abapfumu urabyumva abapfumu abashitani ashobora kubakoresha ku mubiri w'umuntu bisa n'ibintu bizwi ku isi yose akoroherwa ariko roho ye igahita icakirwa niyo mpamvu nyine ku muntu w'umukristo yemera ati njyewe nzakirira mu nzira umubiri wanjye uzakizwa na Yezu cyangwa se ubabare mfane nabwo mbuture Yezu ariko sinzajya gutitiriza kwa shitani ngo ninkurire ububabare mu mubiri muri iyi si rero ngira ngo nyine
ibyo murabize ibishuko bitatu bya shitani kimwe muri byo ni ubuzima bw'umubiri ubuzima bw'umubiri kabya bindi by'abanyarwanda ngo amagara arasaza shitani rero kubwira kutazarwara abajya kwa shitani murabize ntabwo muzarwara rwose mwebwe tuzaba tuzabarwanaho indwara zose iki indwara twaragikemuye shitani kubwira ko nta muntu uzagukoraho abyumvika bakagukagira bakagucinda sago bakakwambika uruhu rw'intare bakakwambika ihembe ry'inzovu bakakwambika ihembe ihembe ry'imbogo nuko yasigaye rero nyinuka ukabura utare ariko bakubwira nyine urabyumva kubera igishuko cyo kubura umutekano mu buzima bwawe bw'imbere n'ubw'inyuma icyo gishuko gishobora kukubyarira kujya kwa shitani hano ku isi ngira ngo nyine muzi ko hari amashyirahamwe y'abantu bahuriye ku gikorwa cyo kuvuga ngo tuzakurwanaho uruwacu kandi abo bantu bahujwe n'ibibi bahujwe no kugirira nabi abandi ibyo birazwi abo bantu akenshi usanga nyine n'abapfumu ubwabo bafite amashyirahamwe yabo atazwi ariko bafite ukuntu bakorana ari umuryango wo kugirira nabi abandi cyangwa se wo kurwana naho mu nzego zinyuranye kugira ngo ikibi gikomeze gitere imbere hari n'ibindi nyine by'ibitekerezo abantu nyine nk'abantu bashaka gusenya kiliziya nabo bakishyira hamwe bagashinga ingirwadini urabyumva ingirwadini bakayiha amafaranga igashinga amashuri yamamaza ibinyoma irwanya kiliziya gatolika kandi ikabona abayoboke uzibye niyo ngirwadini igaragara hari izindi noneho zitagaragara ba nyirazo akaba ari bo babo baziranye kandi akaba umwe amabanga akomeye ku buryo nyine bavuga bati niba umenyera ibanga wowe tuzakwica kandi koko uwo muntu yareba abo bantu n'imbaraga bafite abageze amafaranga nibo ububasha nibo none se ubu nababone nasekibi kandi usibye muri ibyo nyine izo nzego zo kugira nabi z'abantu cyangwa se zo gushyigikirana mu mafuti nasekibi ubwayo iyo winjiye iwayo igutera ubwoba kugira ngo nyine ukomeze kumva ko aho hantu ariho hari umutekano wawe niba bitagenze gutyo utazabaho ibyo byose rero ikibisenya ni kimwe yezu ni nyagasani urabyumva yezu ni nyagasani nta wundi mutegetsi ubaho ni yezu ntawe ushobora kubwira izuba ati reka kumvaho ntawe ushobora kubwira imvura ngo reka kugwa ntawe ushobora kubwira izuba ngo va ntawe ushobora kubwira imvura ngo gwa mu bategetsi bose bo kuri iyi si ababayeho n'abazabaho yezu kirisitu niwe mutegetsi umutegetsi rukumbi ushobora gutegeka ubwira umuyaga ati ceceka inyanja ati tuza urumva amashitani akayamenenganisha yezu ubwo butumwa rero bwo gutakamba buba bushingiye ku kwemera ububasha bwa yezu no kubugaragariza nyine muri iryo sengesho hato hatazagira nyine umuntu ujya guhinda imishyitsi imbere y'amashitani dore ko nyine bimwe mu bunyaranga ari ugutera ubwoba kandi mu gutera ubwoba nyine ariko nzakwica ni ugukangisha urupfu yezu kirisitu ni nyagasani yatsinze urupfu ubwo butumwa bushingiye kugaragaza ko yezu kirisitu ari nyagasani
no gukwerekana ko ingoma y'urukundo ibyishimo n'amahoro yatsinze izindi ngoma zose. Niyo mpamvu abari muri ubwo butumwa bwo gusabira abandi baba bari ku rugamba rukomeye rwo kubohora bose ikibi yaboshye, kandi bateye ubwoba. Abose yateye ubwoba akabwira ati numva hangaho uzapfa, kubera ko batamenye ububasha bw'izina rya Yesu. Ni bangahe se nungu bafite ubwoba bw'amashitani kubera nyine ko batazi ko Yesu ari Nyagasani, ko Yesu Kristo ari we mugenga, ko Yesu Kristo ari we mutegetsi rukumba amashitani adategeka. Nakunze guhura n'abantu bafite ikibazo cyo gutinya amashitani. Iyo ndwara rero ni Yesu uyivura nta wundi. Njyewe nakunze kubareba nseka ntese uratinya amashitani, uri umukirisitu se? Ariko ubwo se bishoboka bite? Mbimenye neza, twebwe turakagiye dukagizwa amaraso ya Yesu Kristo. Ntabwo amashitani dufite ububasha namba nta na gato, urabyumva? Ariko rero ibyo bigasaba koko kubura uwa Yesu. Ibyo twigeze kubivugaho, nawe se uragiye wigabiza shitani usambana izagushwanyaguza, urabyumva? Urava gusambana hanyuma ukavuga ngo amashitani yaguteye, none se ko niwe wayakinguriye? Ubu ni umuryango w'amashitani, ubusambanyi. Nkuko nigeze kubivuga, umuntu wese mu busambanyi sekibi na serupfu iba yamugirira nabi igihe cyose ishakiye, byaba kumwica byose aba yarayihaye. Ntabwo ari ibyo gusa, uba mu rwango ntababarire. Kimwe nuwo ujya mu bapfumu kujya gukorana n'ububasha bwa sekibi kuri ubwo buryo. Iyo rero umaze kuyikingurira, yo izana n'izayo zose, ntayisiga inyuma. Hasigaye imbaraga zo kujya kwa Yesu zigacika. Ijambo ry'Imana bakajya bari kwigisha rigaca inyuma y'amatwi. Amashitani yarafunze amatwi. Ubutumwa rero bwo gusabira abandi ni Ingabire Roho Mutagatifu atanga, ikaba ifite ishingiro Yesu Rutare. Kwereka isi ko Yesu Kristo ni we munyambaraga ku icyo yashaka ku isi yagikora. Umuntu rero wese ukora muri ukoreshwa n'iyo Ngabire cyangwa se ubwo nyine ukora ubwo butumwa, ukora ubwo butumwa agomba kumenya ko agomba guhinduka uwa Yesu, hatatazaba umupfumu nk'abandi. Ni muri urwo rwego twasoma Yohani 15 Yohani 15 aho Yesu avuga ati kuva ku murongo wa 5, njye ndi umuzabibu umwe mukaba amashami, uba rero muri njye nanjye nkaba muri we yera imbuto nyinshi, kandi tutari kumwe ntacyo mwashobora. Utaba muri njye azajugunywa nk'ishami ritera maze yumagane, kandi bene ayo mashami barayasakuma bakayajugunya mu muriro agashya. Nimumbamo n'amagambo yanjye akababamo, muzasabe icyo muzashaka cyose muzagihabwa. Igihesha Data ikuzo ni uko mwakwera imbuto nyinshi mukaba n'abigishwa banjye.
ko data yankunze niko nange nabakunze nimugume mu rukundo rwanje nimumbamo n'amagambo yanjye akababamo muzasaba icyo muzashaka cyose muzagihabwa kuva ku murongo wa gatanu kugera kuwa munani cyane cyane umurongo wa karindwi nimumbamo n'amagambo yanjye akababamo muzasaba icyo muzashaka cyose muzagihabwa iyo ngabire yo gusabira abandi ikorwa n'uwo Yezu abamo ku buryo nyabwo uba muri Yezu nawe akamubamo nk'uko Pawulo intumwa abitubwira mu Bagalati 2:19-20 ahandi dushobora gusoma aho kuburira ariko kugira ngo atazagira ugira icyo yirata niba wowe ntukarebe ngo umuntu mwamusabiye ngo arahinduka ngo habe iki n'iki ngo arabohoka banze urebe mu mutima wawe niba utaboshye kuko kamwe mu kaga k'umuntu usabira abandi we yaranze kwakira icyo abasabira nuko bibavamo bimujyamo urabyumva kabone naho byamwihishamo ibyo ni ukubyitondera cyane wowe wivuga ngo maze imyaka iyi n'ikorwa ubutumwa bwakumariye iki niyo butarabahoye umutima wawe ngo uhinduke ufite akaga urabyumva ufite akaga kuko ibyo wagiye wirukana byose ibyo wagiye urwana nabyo byose ugira ngo ubohore abandi ni wowe ubu byikoreye urabyumva igihe bizashakira bizakubirindura kandi nabwo urumva kutorohewe noneze niba utari muri Yezu ibyo byose ni ugusa niyo mpamvu umuntu wese ushaka kwinjira muri ubwo butumwa nk'uko tugiye kubisaba agomba kureka Yezu Kristo agahindura umutima we noneho Yezu akongera aho twigeze kuzirikana kenshi muri Matayo 7 kuva ku 21 atumbwira wese ngo nyagasani si uzinjira mu ngoma y'ijuru ahubwo ni ukora ibyo data uri mu ijuru ashaka benshi bazambwira uwo munsi bati nyagasani ese ntitwahanuye mu izina ryawe ese ntitwirukanye roho mbi mu izina ryawe ese ntitwakoze ibitangaza byinshi mu izina ryawe ubwo nzababwira nti sinigeze mbamenya ni mwigire yo mwankozi z'ibi bimwe muri Matayo 7:21-23 umuntu wese uvuga rero ngo uri mu butumwa mu butumwa bwo gusabira abarwayi mu matsinda y'impuhwe yaha naha cyangwa se mu byo amagurupe amwe yita ministere ministere d'intercession cyangwa serivisi cyangwa ubutumwa bwo gusabira bw'ubutakambyi abo bose wigeze gukandagiza ikirenge mu butumwa nk'ubwo atarahindutse ubwe amenye ko yikoyoreragaho ibyo yari arimo arwanya ku buryo uwo muntu nawe agomba cyangwa se yagombye gukorerwa ububohozi kuko yariboshye birenze
urabyumva ni muri urwo rwego ngewe nagiye kuko nagira ngo mbabwire ko nkuko nigeze kuvuga ku ngabire zimwe na zimwe abasaserdoti roho mutagatifu abakingurira zose niyo mpamvu umusaserdoti wese yabishaka atabishaka ari muri iyo serivisi yafashe imbunda agiye kurasa shitani rero nayo izamurasa nta gushidikanya niyo mpamvu njyewe nakunze kuburira nyine abantu aba nagiye mpura nabo bari mu nzira bagana ku busaserdoti cyane ahandi ntumva rero niba wumva biriya bintu itari ibyawe iviremo hakiri kare ariko kwinjire namo imigambi yo kuvuga ngo we nta kibazo ngo umuntu yakwibyarira akana nta kibazo umuntu ya uzabona ishyano urabyumva uwo muntu rero wakinishije ubwo butumwa bwo kurwana na shitani we ntabwo izamukinisha izamugirira nabi byanze bikunze niyo mpamvu bigoye kugira ngo umuntu iragoye kugira ngo umuntu uri muri ubwo butumwa ahinduke nyuma yo kubwinjiramo ntabwo ari ubusaserdoti gusa n'ubwo butumwa bwose niba warinjiye mu itsinda y'impuhwe runaka mu butumwa muri gurupe yo gusabira abarwayi cyangwa se minisiteri yo kubohora abandi umenye ko bizakugora niba hari ingeso yari gucumbitsemo kugira ngo ikuvemo nyuma yaho niyo mpamvu inama ya Yezu ari nziza cyane muri urwo rwego muri Luka 14 aho Yezu avuga ati umuntu waza nsanga atabanje guhara se na nyina umugore n'abana be abavandimwe n'abashiki be ndetse n'ubuzima bwe bwite uwo nguwo ntashobora kuba umwigishwa wanjye kandi umuntu wese udaheka umusaraba we ngo ankurikire ntashobora kuba umwigishwa wanjye mbese ninde muri mwe washaka kubaka umunara ntabanze kwicara ngo arebe ibyo azawutangaho kandi ngo amenye niba afite ibizawuzuza abayanga ko yatangira kubaka agasanga adashobora kuzuza maze abazamubona bakamuseka bavuga ngo dore umuntu watangiye kubaka akananirwa no kuzuza cyangwa se ninde mwami waba agiye kurwanya undi mwami ntabanze kwicara ngo yibaze ko niba afite ingabo 10,000 yashobora kurwanya uza kumutera afite 20,000 abonye bitamushobokeye yamutumaho akiri kure akamusaba ko babana mu mahoro nuko rero utazahari ibyo atunze byose ntashobora kuba umwigishwa wanjye muri Luka umutwe wa 14:25 kugera ku 33 aho nyine isomo ririmo mbere yo gutangira wikwiroha mu bintu higira ukubeye ibyo byose umuntu wese ugiye kwinjira muri ubwo butumwa agomba kubibwirwa akabimenya akabwirwa ukuri ibi bintu ntabwo bikinishwa urabyumva uzatangira ubura kirangiza ubura aho uhungira ubura usohokamo ubura amajyo ariko igihe cyose inama nziza niyo kwemera ko umuntu yibeshye aho kugira ngo ukomeze kugira ngo ukomeze kurunda imfu ku mfu wahagarikira kugereje ugatangira indi gahunda ibyo nibyo bya gitwari niyo mpamvu nyine
ubwo nkivuga ibyo ngibyo hari abantu benshi barimo ni ministeri zimwe zimpuhe cyangwa zica ariko mu byukuri batarimo abo bantu bagombye gufunga amaferi abate byabo byose ubutumwa cy'ubwanjye bishoboka bite ko njyewe naba mu itsinda ry'impuhwe kandi njya mu bapfumu cyangwa mfite umugore ninjiye cyangwa se mfite ingeso iyi n'iyi yamboshye njye ubwanjye nzabahora abandi nte kandi nanjye mboshye niba ishingiro ry'ubu butumwa ari Yesu Kristo ubwe intangiro yabwo ni nyirukubwakira ubwe ni ukuvuga Yesu Kristo ni umubohozi mbere na mbere ni wowe bwa wa mbere abohora kugira ngo ibyawe bitazamera nka rya somo riri mu gitabo cy'umubwiriza aho bavuga bati byaba bimaze iki kuzinga inzoka umugombozi ari we ibanje kuruma byaba bimaze iki ubwo rero aho ngaho iryo somo ryumve numva ari mu mubwiriza mutwe wa 11 murongo wa 10 icyo nicyo kimwe mu bibazo bikomereye amatsinda y'abasabira abandi hari benshi bayihishemo bimboheza sekibi cyangwa se bakorera sekibi ku buryo abandi batazi ibyo rero bica intege abandi nabo bitwa ngo barimo barakora ubwo butumwa mwebwe muragenda mugana imbere nabo bakurura baganisha inyuma cyangwa se murimo murazamuka bakurura bamanura uvuga ngo ubwo bikabyara iki ko nyine ntaho muri wege cyangwa imbaraga mukoresha mujya mbere bahita bazihindura ubusa nyagasani Yezu rero niba tubwiye ibyo byose nuko ashaka kuduha twebwe abamuteze amatwi iyo ngabire ku buryo nyabwo mbere na mbere menya ko Yezu Kristo ari nyagasani kandi ko ashoboye byose ushobora gukora mu izina rye ugasabira abandi bagakira cyangwa se ugasabira abandi guhinduka bagahinduka ubundi kandi ukumva ko nawe ubwo butumwa ari wowe bugomba guheraho nk'uko nyine abatagatifu bagiye bigisha bavuga bati ubutumwa mbese bwo guhindura abandi bwaratanzwe ariko ugomba kubutanga niwe ugomba guhinduka mbere na mbere ibyo rero tuvuze kuri ubu turatangiye roho mutagatifu nabishaka tuzagira ibindi twongeraho ariko buri ibyo tuvuze bifite abo bireba cyane cyane abasanzwe bari muri ubwo butumwa kandi babwica nyagasani Yezu Kristo arakureba iyo ngabire yaguhaye ubu ukaba urimo kuyipfusha ubusa wica roho yawe n'iza abandi igihe kizagera nk'uko Yezu avuga ati nta gishya kitazagaragara muri Matayo 10:36-33 naho igihe kizagera cyawe cyo guseba ugaragare kuba ari mu ikipe y'impuutarimo ko ubutumwa bwawe utabukoze nk'uko wagombaga kubukora Yesu aguhamagariye guhinduka ariko niba ushaka kubwinjiramo nabwo mbere na mbere reka Yesu aguhindure reka wowe ubwawe akubohore akugire biri iki gikoresho cyo kubohora abandi mu izina rye Yesu ibyerekeranye bikorwa bite ibyo ngibyo abantu babikora ruko ni nk'inyigisho umuntu ashobora guha abantu ba nyine barimo bakora urugendo rwo kugira ngo bitegure kuba bafasha abandi muri uwo rwego nabagira inama yo kuzumva inyigisho iri kuri uyu muyoboro yitwa urugendo rwo kubohoka ishobora kuzuza ibingibi tuvuze roho mutagatifu nataduha akanya ko kugira ibindi twongeraho
bye bikira marera dusabire tukavuga cukubohoka mwizina rya Yesu ku bubasha bwa Roho Mutagatifu kugira ngo duhinduke ibikoresho bizima byo kubohora abandi mwizina rya Yesu singizwe Yesu Kristo adupfiriye ukazuka